Gakora ntabwo arabishobora. Ninuze mu gakore. Maze undebere tujya kuruhiga. Iwe nibwo ruhaneye. Tujya kuruhiga. Iwe tujya kuruhiga. Uziki nahabe inkwavu wa kintu. Ayé mi tèmi bá mi. Uziko umuntu wariye inyama y'urukwavu wa kintu we abyibuha yumva wagwana. Ashobora no gukoraga bya bindi. Jésù. Gatatu. Ariko ni wewe urayarya. Kane nibwo aho kurya amahurunguru ndarya urukwavu. Urarya iki? Wowe kubera ko Urarya wowe kubera ikibuno. ko ufite amatwi nk'ay'urukwavu. Oya nyine urarya ikibuno. Ikibuno. Eh. Eh. Ntabwo narya ikibuno. Uze kuri igitutu njyewe ndarya amatako nindangiza ndye hano ahaga ku mugongo nurangiza weho ugende. Harya buriya ni igipfizi? Twabirebera ku mahurunguru. Niba ari igipfizi ngenda rya twa tuntu tubamo hano. Apostle, we hear of this. Weho nuturya ayawe arahita yiyongera, arahita akura. Ndabona ari nka ndabona n'ubundi ari nk'isungura. None se niko hajya muri iwanyu Jya umbaza ngega yakuze niyo nariye. Iwanyu buriya ntazo mubaga mworoye? Inkwavu ngenzi uko bigenda niyo mpamvu ndi kukubwira ngo urye amahurunguru n'izirahita zirahari mu rugo. Story yawe. Hari umuntu wankubise agakuru ngo wabonye urukwavu ruri kugira urukwavu rugenzi rwarwo ruri gukora bya bindi nyine. Mpita mbishaka. Nkahita wumva urabishatse. Ayé mi tèmi bá mi. Ko ndi kurana nawe byatangiye. Njyewe se? Nidusanga ari urushashi Wapi, wapi, ubona wapi. urahita ugira nidusanga ari urushashi. Urwo mama yanguriye ntabwo rwari rwakura ngo njye mbibona ngo uba uri kongeraga bya bintu byo mu manda. Ariko weho ndabona uriya aya mahurunguru aribwo wakura. Ayé mi tèmi bá mi. Ntabwo uzi ko aba ameze nk'agasombe nawe aba arimo na noneho, vitamine. Niba umbwiye ngo nindye amahurunguru, wewe urakarya umususwa, wewe urakarya umususwa. Umususwa ku muntu w'inshuti yawe. Wewe urakarya umususwa. Harya urukwavu rugira telefone? Urashaka kuruhamagara? Nduhamagare ruze. Ko nta mayinite naguzera. Oya. Ni ya nomero itishyuzwa. Amayinite ariho, ruhamagare, ruhamagare. Maze wumve. Ruhamagare. Sha, araba ari Kubera ko nimero rimwe kongo. rimwe idakora, kubera ko rimwe idakora, urakoresha katurebe, shyiramo 1 na 3 na 101 na 14. Okay, noneho ngaho cishamo rero, cishamo umbwira nanjye reka mbe ntegeye. Umva wa kintu. Ngo subise iki? Ngo subise iki? Ngo sibo, harya sibo ni umuntu. Ngo siba mana. Ngo sibo mana iratuma ngo urukwavu Ngo siba rurifa. mana yibye ingufu, ngo siba mana yibye ingufuri, ngo siba mana yibye ingufuri zo ku bagororwa. Kiriya Kuri cyana MTN kiriba. nabo basigaye badukunda. Kiriya cyana badufatira kiriba. abajura. Kiriya cyana kiriba mwana, kiriya cyana cya hariya. Inkwavu kizimereye nabi. Ariko aha hantu twicaye menya hari inda. Hariya nturarana na za Menya mbwaga z'iwanyu menya na za hari. mbwaga z'iwanyu Ndebera. na za mbwaga z'iwanyu, yewe we. Ndebera. Ah, nka da cyanara urabona amagara kineye. Jésù. Cyari cyaraye. Yewe. Uzi ko harimo n'aya murumuna wanjye, harimo n'aya murumuna wanjye. Cya ndayicisha igiti hino tu. N'aya murumuna wanjye. Kino ndayicisha inkota ha. Ndebera neza. Iyi ndayicisha. Ayi wowe. Cyari Aho cyaraye. kugira ukwavu urarya inda, reba yakuze mwa. Inda se ubwo se yaba yandiye nanjye? Ubu yaba yarakonkaga. Nikamubwiraga ahantu. Yewe washyizemo do, washyizemo inda yarakonka. Ahubwo nicaraga ariko akagage njyaga ndanywa, akagage ndajya nywa kajya he ko ntabyibuha? Jésù. Akagage rero. Akagage mba nanyweye. Ahubwo ibijumba mba natemaguye Kararushaho kukumisha. nk'ifuku z'imusozi wa Uzi ko uri gukomanga neza ukagira ngo ni ingoma banitse. Sha, niba hari igihe nireba nkagira ngo navukanye antibare. Nanjye ntabwo bizi ibijumba mba natemaguye. Reka se wagwane n'iki n'iki wakintu, reka wumve, reka wumve, ibijumba mba natemaguye mba nariye. None gabiri he? Bameze nk'ifuku y'imusozi. Ariko nawe aho bijya simpazi. Niba ndya rimwe nkarya gatanu, niba ndya gatanu nkarya 15. Vayo we tugende. Ubundi iyo wariye ukora na siporo, iyo wakoze izo siporo urananuka, umubiri ugakora neza, amaraso agatembera mu mubiri. Ibyo rero bikagufasha kugira ngo umubiri ukore neza, unakure nyine. Ndabanza. A few moments later. Ari nimbi ko hagura bishoboka. Yampaye inka y'icyatsi. Yampaye inka y'icyatsi. Nimba ikora ntabwo arabishoboka. Nyine uzi gakore kazengereye. Oh, nawe gira vuba. Gira vuba vuba. Gira vuba vuba. Gira vuba. Unda Gira vuba vuba. Gira vuba. Wakitoreje. Nakitoreje iburusi. Ni burusi ya. Oya, ara hepfo. Burusi ya Dorothy. Ara hepfo kwidi. Ku gikuka cy'idigi. Hariya bacukuraga. Harya bacukura ibifuka. Noneho ntabwo uzi ukuntu nakinyuye. Iyo wakinyuye ntabwo kubikora byakunaniye. Utanyibagiza bikore turebe. Ntabwo byakunaniye. Bikore turebe. Ntabwo byakunaniye. Urambona? Urambona? Njya mure. Kiba gishaka kudutubura. Uyu mutima mbabwira. Aha. Wa mundeke. Mu kanya tujya hariya hirya mbere. Nta kibazo. Nta kibazo. Iki gihe nsigaye ndi saa kintu rwose. Kambundu cyari cyambwiye ngo uyu munsi kiraza kuza ninaha tuze kujya kubaza ikintu urubuguza, none ntabwo kigeze kiza. Koko ariko umanza kigiye kuza. Akazi k'inaha ngaha rwose nako karabuze. Nsigaye nitwa nicaye nabuze n'icyo nkora koko. Bimeze bite batsinze? Agasima ka mbere, agasima nawe kuba nigangikiye hano. Amakuru. Amakuru ni meza pe. Ndabona barita araza. Hakunze twaba tugiye kuba twikinira urusoro. Kurukina ni beremani. Nge urabona nyine nubwo ubusitari buri kugenda bunshiraho. Utagira ngo se buriya mani ujya amafaranga mbona nayafite nigera arahirwa. Urabona nubwo nambaye ibirenge udukweto mba natubitse ku kibuga harahirwa. Nshoboye no kugeraho nkahita nigira ukuntu nyine nkahita nambara udukweto tukaba twikinira urubuga. Ninka njye mbona nazigendanye utagira ngo. Dore nanjye nari mbyiteguye. Yamaye inka rero. Noneho buriya wari umukino wa basogokuru, reka natwe tugende dukora ibyo basogokuru bakora. Mutsinda bombaje 10 urushyi rwo ku kibuga. Yamaye inka nanjye nzi gukashira ukagira ngo ni Imana ikuvivuye mu ijuru. Amaye. Reka tugere. Twebwe turahari. Ntabwo uzi ko kera Viye yarazi ibintu byo gutoza ibintu bikaze cyane. Kera nanjye papa yarambye ngo Viye yawe yaramutsinze, ariko tugende sha turebe n'abana ko ari. Tumanuke mani twigire siriya. Tugiye kureba hamwe twagikiniye ubushize twagikoze neza amazi. Reka tugereyo mani turebe wasanga imvura itaraga kuka. Ariko buriya sindiho gutsinda, watsinda ariko washoboye. Sogokuru wawe yatsindaga sogokuru, ariko noneho ngiye kukwereka ko umwuzukuru we njye ntakasa. Amaye inka ngoma yageze hano ku kibuguzo cyacu. Ngoma. Wakora iki ku kibuguzo cyacu? Iriya ngoma ugira uti na Sakega. Uzaza bite ngoma ya Sakega? Kugeza bro. Ntitutubwire hano ku kibuguzo. Wagwana. Ugenda ujya ruguru iriya. Bashushanyirije Nyine. Ahubwo niba mushaka gukina ni muke. Mugende. Mushaka gukina, mwebwe uratsinda undi, mwebwe uratsinda undi, reka muterere. Ikintu ugiye gukorera wowe gusa, ugiye kwicara hariya ruguru ufane. Icyo nanjye nawe umufana wiwe. Amaye nka rero, twagiye sha. Washatse no kunyereka mbaze. He, twagiye. Natangiye sha. Nanjye natangiye. Nakinye ariko sha. Ndagufunga sha, ndagufunga. Nakinye. Naha ndahafunga sha. Nanjye nakinye ariko. Ndakina nanjye ahangaha. Nakinye ariko sha. Nanjye ndakina. Nakinye ariko sha. Ariko sha, nanjye ndakina. Ariko si ururwana ehe, ndakina. Nkaba ndakuriye sha, he, ndakurya, ndakuriye. Ndakina. Ndakuri. Oya, ninjye wabanza, ninjye wabanza. Kandi ukinyana ukavuga ngo Wowe dore wakinnye ahangaha, umutego wanjye uri hano, mpita nkutsinda. Nakinye, niwe wari ukinye sha. Dore. Ukinye hano. Mbase, mbase. Uyu mukino tuwukine neza nk'abantu babaga. Ntabwo. Itonde, itonde. Pompaje 5. Itonde, reba, ninjye wagutsinze bwa mbere. Do nyinye hano uhita ukina. Uhita nyina hano. Nagutsinze. Oya. Do. 1, 2, 3. Winyiba, winyiba. Pompaje 5. Pompaje 5 warwana. Winyiba. Zitere. Ngiye kuzitera. Zitere. Ariko rero umufana yanadutsinze. 5. Wowe ukinnye hano. Uyu mutipe. Ngo nimukine ndeba neza kugira ngo. Do, iki ni igitego, noneho ni nyana ahita akina hano. None turebe uyu mutari umutego. Igitego. Ubwo urabona uturutse hano kuri 2, hano ujya kuri 3, kuri 3 uhita ujya hano kuri 4, uvuye kuri 4 ujya kuri 6, uherera ku 9. Pompaje 5, pompaje 5 zihuse. Ku 9 wagezeyo neza. Oya, reka reba, reba, sigaranye nk'ebyiri, wasigaranye imwe. Ni gute turebanye iby'umukino hano? Abonye mutsinze, nawe ahita yimukaza gutera hano. 5. Arakujujubije. Aranjujubije. Arakujujubije. Kandi njye wari wamutsinze mbere. Ikigaragara cyo ureba, uri kureba muri mama. Ehe, 5 zihuse. Nyine nta kundi, itegeko risumbya. 5 hano. Dawuni, dawuni. 5. Itegeko risumbya ibuye kure. 5, 5, unama ujye umenya gukina, umenya gukina, ujye umenya gukina. Naribi ngaho, ngwino ukine turebe sa. Twagiye nawe nusigarane nk'imwe, izicyo nkubise ndetse nzikwishyura sha. Ariko Ntabwo ko nta nabyemera. mufana ndi kumva. Nanjye nakinnye. Bafana, bafana. Bafana. Ehe, wakinye. Nakinnye sha. Ariko se bu koko Sabyinyo oye. Sabyinyo oye. Reka nkwerekere. Nakinye, nta kibazo. Wakinnye, dore nanjye nkunda gutsinda. Sabyinyo oye. Amahinga. Manuka hariya, manuka, manuka. Sabyinyo kora kwi. Mujye mugira ati mbundi oye. Sabyinyo. Mbundi oye. Manuka, manuka. Ubundi Sabyinyo Manuka baramwica. sha. Manuka, manuka, manuka. Reka reka. Ubutaha neza sha. Reka ntihenge, reka ntihenge. Mufashe nawe. Tambuka neza. Funga ngume. Funga ngume. Funga ingumi wowe. Funga ngume neza. Funga neza. Twagiye. Ayé mi tèmi bá mi. Manuka wowe. Ataye urukonda, ataye urukonda. Ivata riraje, ivata. Naho dukomeze. Imura niwe Inzoka ugezweho. zabaye ibigugu ariko. Imura. Arega mani, twe tuba turya ibijumba, tuba dukora. Ayé mi tèmi bá mi. Koko si ibiki? Nizo ziri gutuma. Ariko si wa mutipe wahoze umbwira Nanjye nimutse sha, nimutse. ngo muraba muri gutera muri gukora siporo, ari he? Wa wundi se ari hafi hafi. Dukomeze. Reka mbe njye kumureba. Ntari bijya kumureba, muradusanga hano turi kubuguza, ariko urahubikishije buriya. Hano oya, basogokuru bakinaga neza, cyangwa natwe turebe tugire nabi, ntari ibyo ushaka. Leta ariyo urukweto mani, numenyere. Ntari bidukinisha, mvira no ku nkweto mani. Ku nkweto si biki? Mereza inkweto yanjye niyicarire. Ndagukubitisha intwaro yawe sha none. Noneho ndebe wa muswere we. Akira sha, nanjye nzane kati noneho turehangane. Uyu mupira. Twagiye. Ukina nabi nkukubita. Kati ipusi kuri kati. I don't want peace. I want problems always. Re. Ariko cyababanye ipusi ikora ku ndege, ngenda rero ntari bari kujya. Ipusi kuri kajugujugu. Urabona ariko Rwanda yambamagaje. Ubwo rero tugiye gukina izi nkweto ni beti, twagiye, utsinda undi ahita arutsindira, ndagasuye ashaka Twagiye ambo. Twagiye. Ni njyewe ugiye gukina ariko Wowe man, uri umufana, va mu nzira twikinire. Wajya kure wa mutipe, mukaba mukora siporo, twebwe Twagiye. birakora. Kandi uhamagare na wa mutipe uzana baro ayibangukane. Kina koma mbuzi. Dore njyewe ubu ndakinnye sha, noneho duhangane, kina. Nakinnye ariko sha. Ndakuriye iyi ngiyi nyikuriyeho. Ariko mana yanjye. Pompaje eshanu hariya, gira vuba, gira vuba man, noneho ni kati, nta nubwo ari urushyi gusa. Ba batipe bazere kuza byibuze ngo. Aye njye man, urabivuga mu kanwa. Reka nkubwire, niba bakuriye, Dore ngiyi. ugomba gufata ibihano wahawe. Izo nzoka zakubanye ibigugu, zakunyunyuje, ugomba gukora siporo zikawukubita. Umva. Gira vuba vuba, gira vuba vuba. Tegera amaso, tegera amaso, nze gukubite kati mu maso za. Gira vuba vuba. Gira vuba. Uranyereka inka wariye, pompaje y'ukuboko kumwe kandi. Urabikora turebana kugira ngo turebe neza. Mumfate ja. Mera neza. Wegera ngo wambaye Mera neza. wa mugenga. Mera neza, mera neza, mera neza. Twagiye. One. Azamuka nabi, ndabonye. Gumayo. Uri kujyayo, uri kujyayo. Zamuka. Zamuka. Zamuka njegera. Zamuka, kugira vuba, zamuka. Tumanuke. Manuka. Tumanuke. Manuka noneho Gumayo, gumayo. Zamuka. Izo nzoka zakubanye ibigugu. Ushyira igipfunsi kuri iryo gira vuba mugenga. Ngaho dukomeze sa, noneho ngaho nyereka inka zawe tubare. Ariko se wajya gutera siporo ukatuvira mu byaro? Nta kibazo, mworeka. Dore beti. Yakure wanjye, numva bikomeye ndajya nza gukina. Jya kure ba mutipe, aza turebere yuko turi gukina Kina sha. neza. Kina. Ariko se sha mana yanjye. Kina. Umutipe nawe. Kina sha. Inka zanjye yazimaze noneho banyarwanda, nta kintu. Urakinnye. Hanyuma ngo muri Nta kinye. Muntumijeho mwantumbi. Nta kinye sha. Abantu Nanjye b'abagabo batazi nta gukina igisoro. Buretse uturebere, nta kinye. Abantu b'abagabo batazi Kina gukina sha. igisoro. Kina, nanjye dore ndakina. Ukinnye he? Nyenyari. Pompaje eshanu. Ayiwe. Eshanu. Bagushyire hasi. Jya urankubita. Eshanu. Kandi numvise ariho wiba. Bagushyire hasi. Eshanu. Ariko muri Eshanu. Gira vuba. Manuka ngiki, uri kuzibona, manuka. Ushingiye kuri iri buye. Hasi. Ushingiye kuri iri buye. Kakawe. Tera. Ujye umenya ubwenge. Yesu akeye kugarutse. Yeee, niba ushaka kundeba neza rero, kanda subscribe, evote, comment, hanyuma ubundi tubatemo wagwane n'iki n'iki tatu n'iki n'iki wacu. Uri kumwe nanjye Evode. Kanda subscribe kuri Evode Comedy, hanyuma nubona ari byiza ukande na share.